Rika noneho mu gitondo cyo kuri uyu wa 22 Werurwe umwaka wa 2022 Rwanda Update zindukire kuri aya makuru akomeye cyane agaruka ku rubanza rwa Wihoreye Jean Bosco Mustafa umenyerewe nka Ndimbati mu mafilime ndetse na komedi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Aya ni amakuru rero agiye gushyira ahagaragara ukuri kose ku bijyanye n'ibirego ndetse n'amakuru yagiye agaruka ku bijyanye no kuba ngo uyu Ndimbati yarasambanyije umwana utaruzuza imyaka ndetse ngo ntanamwiteho. Ndimbati bwari ubwa mbere agize icyo abivugaho. Byose rero yabivuye imuzi n'imuzingo, avuga ko witwa Murungi Sabi wa Isimbi TV yamusabye miliyoni 2 kugira ngo atamufungisha. Si byo gusa, ahubwo Ndimbati yeruye ko uyu mukobwa ngo yamukuye ku muhanda ateze nk'izindi ndayi zose. Si byo gusa ahubwo nibyo kuba barabyaranye Ndimbati arabihakana, kuko haraho avuga ko uyu mukobwa yavanye abana kwa Ndimbati akabashyira undi mugabo. Byose rero tugiye kubigarukaho nkwaye ikaze. Reba uhasanitse subscribe ubundi ugikomeza kubana natwe no mu yandi makuru butasanga handi. N'Uwihoreye Jean Bosco wamenyekanye nka Ndimbati yabwiye urukiko ko umwana w'umukobwa ashinjwa gusambanya ataruzuza imyaka y'ubukure ngo yamukuye ku muhanda mu bakobwa bicuruza bagasambana maze anamwishyura nk'abandi bose. Ibi rero Ndimbati yabivuze kuri uyu wa gatatu ubwo yazanwaga kuburana mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge. Icyo gihe yaburanaga kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Yavuze ko amubona bwa mbere hari tariki 2 Mutarama 2020 ateze abagabo ngari kumwe n'abandi bakobwa benshi, akaba ari we rero amaze ngo uyu Ndimbati abari we yishimira amujyana muri lodge barasambana amwishyura nk'uko abakobwa bakora uwo mwuga babikora umunsi ku wundi. Avuga ko ngo yatunguwe no kumva nyuma amubwira ko yamusambanyije afite imyaka 17. Ubushinjacyaha bwo bwasabye ko Uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati afungwa iminsi 30 y'agateganyo muri gereza ya Nyarugenge, kuko ngo akurikiranyweho ibyaha bikomeye cyane, maze bubwira urukiko ko bumukurikiranyeho ibyaha bibiri. Hari icyaha cyo gusambanya umwana utaruzuza imyaka y'ubukure ndetse ngo ni icyaha cyo gusindisha umwana utaruzuza imyaka y'ubukure kugira ngo asambanwe. Reka rero kugira ngo wumve ibijyanye n'uru rubanza ndetse n'uko byose byari byifashe ubwo Ndimbati yisobanuraga ku byaha byose ashinjwa, reka tubanze tukugezeho uko iburanisha ryagenze tubivuye imuzi n'imuzingo. Ni kuri uyu wa gatatu nibwo hatangiye kuburanishwa kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rya Uwihoreye Jean Bosco wamenyekanye muri sinema nyarwanda nka Ndimbati. Icyaha cyo gusambanya uyu mwana. Icyumba rero kiburanisha cyari cyakubise cyuzuye abantu benshi biganjemo abakinnyi basanzwe bakina sinema nyarwanda. Ndimbati yagaragaye yambaye ikote rifite amabara ya gisirikare triningi y'umukara irimo uturongo tw'umutuku ndetse na sandali zitwa Masai. Ndimbati yagaragaje uburyo bwose ngo yaba arengana. Uyu Ndimbati yagaragaje mu buryo bwose kwihishahisha itangazamakuru, kuko yanasohotse muri kasho yo ku rukiko ari mu kivunge cy'abandi bafungwa benshi yipfutse mu maso hose ameze nk'umuninja atagaragara mu maso, yapfutse amaso yose ndetse yambaye n'agapfukamunwa k'umukara. Ariko n'ubundi byarangiye afotowe n'abanyamakuru bari babiherewe uburenganzira n'urukiko, gusa nabo babisabye mbere y'amasaha 48 nk'uko amategeko abiteganya. Ubwo rero yatangiraga kuburana, umucamanza yamusabye gukuramo iyo ngofero kugira ngo aburane agaragara byibura mu maso, naho hagaragara niho rero Ndimbati yanagaragariye ubundi afatwa amafoto. Ku isaha y'isaa 3:30 nibwo inteko y'umucamanza umwe yatangiye iburanisha. Umushinjacyaha ni ubushinjacyaha
bwari buhagarariwe n'umushinjacyaha umwe uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati yaburanye yunganiwe we n'abanyamategeko batatu barimo Maitre Bayisabe Irene, Maitre Twizeyimana Théophile ndetse na Maitre Niyonsenga Vensa. Umucamanza yatangiye asoma umwirondoro wa uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati maze nawe yemera ko aruwe koko. Umucamanza yahaye umwanya ubushinjacyaha ngo busobanure impamvu bwazanye uwihoreye Jean Bosco alias imbere y'urukiko, maze ubushinjacyaha bwahise ako kanya bubwira urukiko ko bumukurikiranyeho ibyaha bibiri. Hari icyaha cyo gusambanya umwana utaruzuza imyaka y'ubukure n'icyaha cyo kumuha ibisindisha kugira ngo asambanwe. Umucamanza yahise aca mu ijambo ubushinjacyaha baza Ndimbati ati ibi byaha byose bavuze urabyemera. Ndimbati atazuyaje yahise abwira umucamanza ko ibyaha ubushinjacyaha bumukekaho atabyemera ati nge ndaburana mpakana ibyaha byose igihe nikigera ndaza kubereka akagambane nakorewe hifashishijwe igitangazamakuru kimwe cya hano mu Rwanda gikorera kuri murandasi. Ubushinjacyaha bwasubiranye ijambo busobanura mu magambo arambuye imiterere y'ibyaha uyu Ndimbati akekwaho. Ubushinjacyaha bwabwiye urukiko ko buvuga ibintu mu ncamake ngo kuko ikirego cyabwo gikubiye mu mwanzuro wakozwe urukiko rufite muri sisiteme. Ubushinjacyaha bwavuze ko bijya kuba byose ngo byaturutse ku mwana w'umukobwa bwa butavuze amazina natwe tutifuza gutangaza amazina kuko tutemerewe kuyatangaza no kuvuga umwirondoro we kuko agifatwa nk'umwana utujuje imyaka y'ubukure ukomoka mu karere ka Nyaruguru ni mu ntara y'Amajyepfo. Bwavuze ko yaje mu mujyi wa Kigali mu mwaka wa 2019 aje gushaka akazi ko mu rugo, agira amahirwe arakabona ngo mu gipangu yabanagamo nabo yakoreraga ni naho rero habaga wafataga amashusho ya filime ya Papa Sava. Nibwo rero ngo harimo uwo muntu ucumbitsemo waruziranye na uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati ariwe twavuze wafataga amashusho, nyuma ngo yaje gusura uwo muntu ngo uyu mwana w'umukobwa amubonye amubwira ko amukunda kandi akunda sinema ze. Nyuma ngo yaje kumusaba ko yamugira umwe mu bakinnyi akoresha muri sinema nyarwanda. Ndimbati ngo kanya hisamo hagahunda yo kuza kubonana nawe nimugoroba avuye mu kiganiro kuri imwe muri radio ikorera mu mujyi wa Kigali. Ubushinjacyaha bwakomeje buvuga ko nyuma baje kubonana nimugoroba ahita mujyana muri iyo modoka yagendagamo ahita amwakiriza amarura amubwira ko ari shokora ivanze n'amata. Uwo mwana w'umukobwa aheruka anywa ayo marura ngo ubundi yisanze aryamanye na Ndimbati mu gitondo nyuma y'amezi abiri yonyine nibwo yamenye ko atwite abimenyesha uwamuteye inda. Ubushinjacyaha bwavuze ko ibyo byose byabaye kwa 24 Ukuboza 2019 bwanasobanuye ko ngo umutangabuhamya bwabajije mu batangabuhamya ubushinjacyaha bwabajije ngo harimo n'umugore yakoreraga. Uwo mugore nawe yemeje ko koko kuri ayo matariki twavuze haruguru uwo mwana w'umukobwa wari umukozi muri urwo rugo atigeze aharara. Ubushinjacyaha bwahise buvuga ko kubera ko icyaha uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati yakurikiranyweho ari icyaha gikomeye ukifuza ko yafungwa iminsi 30 muri gereza Nyarugenge, kubera ko kandi mu gihe yaba atangiye kuburana mu mizi ngo icyaha akekwaho akibihakana urukiko rukaramuka runabimuhamije rwamukatira igihano cy'igifungo kiri hejuru y'imyaka ibiri yose. Ubushinjacyaha bwavuze ko kandi ngo bugikusanya ibimenyetso bitandukanye bihamya icyaha uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati, bukavuga ko gufungwa ari bwo buryo bwiza bwatuma mu gihe bwaba bumukeneye bwamubonera ku gihe. Ubushinjacyaha bwamaze igihe cy'iminota 30 yose busobanura uko Ndimbati yakoze icyaha, ibindi buvuga ko biri mu mwanzuro w'ikirego cyabwo bwashyize muri sisiteme nk'uko bakomeje babisobanura. Uburyo ubushinjacyaha busobanura uko Ndimbati yasambanyije uramukobwa
ku kirego cya 98%, bukavuga ko bushingiye ku kiganiro uyu mwana w'umukobwa yatanze ku kinyamakuru cya Isimbi TV gikorera kuri murandasi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ibimenyetso bishya ubushinjacyaha buvuga ko bufite n'abatangabuhamya babajijwe n'ubushinjacyaha. Umucamanza yahaye umwanya Ndimbati ngo yiregure agire n'icyo avuga ku byo ubushinjacyaha bumusabira bijyanye no gufungwa iminsi 30 y'agateganyo muri gereza ya Nyarugenge. Reka rero turebere hamwe uko uyu Ndimbati nawe yisobanuye. Uwihoreye Jean Bosco alias Ndimbati yatangiye abwira urukiko ko ibyavuzwe byose n'ubushinjacyaha ari ibinyoma bigamije kumwicira izina n'ishyari ry'abantu bamwe atavuze amazina. Yavuze ko ikirego cy'ubushinjacyaha gishingiye ku kiganiro uwo mwana w'umukobwa yahaye igitangazamakuru kimwe cya hano mu gihugu cy'u Rwanda, ngo kandi icyo gitangazamakuru cyari kigamije kumuharabika kubera ko atagihaye amafaranga cyifuzaga. Ndimbati yavuze ko kuba wamukoreshaga icyo gihe, yavuga ko kwa 24 ku 2019 ataharaye muri urwo rugo, aho yakomeje agira ati nta cyemezo cy'uko uwo mukobwa iryo joro ataharaye aho yakoraga cyakerekana ko ubwo ataharaye muri urwo rugo yaba yararanye na Ndimbati, kuko ngo wasanga yaranararanye n'abandi, na cyane ko ngo uyu mukobwa yari indaya yicuruza nk'abandi bose. Ndimbati yavuze ko yasambanye n'uwo mukobwa kuwa kabiri Mutarama 2020. Akomeza agira ati simbihakana kandi nawe yarabyivugiye mu bitangazamakuru bitandukanye bya hano mu Rwanda. Kuva icyo gihe nahise ntangira kumufasha kugeza na n'ubu ni njye umufasha. Ndimbati nafunzwe ari njye wafashaga abana ndetse ni nanjye wishyuraga inzu yabagamo, ni njye wishyuraga ibisabwa byose kugira ngo abana n'ura mukobwa babeho. Ndimbati yakomeje abwira urukiko ati kuva namutera inda, aho yemeza ko namuteye inda afite imyaka 17 nyabwo ateye nibwo ateye intambwe ngo ajye kubiregera, icyo gihe ahubwo yahisemo kujya mu itangazamakuru bikorewe akagambane kubera ko bamushutse bamwizeza amafaranga ngo azatangwa n'abantu babarizwa mu mahanga b'aba diaspora, ngo kuko nibamara kubona icyo kiganiro ngo bazamuha akayabo k'amafaranga. Ndimbati yavuze ko n'abana babyaranye ngo babaga kwa Ndimbati mu rugo. Yakomeje avuga ko uwo mukobwa umushinja kumusambanya ngo yageze naho amwaka abana abajyana mu rundi rugo rw'undi mugabo yabitirira gati, ndetse tumaze gukora ibyo dukora njyewe nkamufasha nkamukorera n'ibyo byose, yageze aho nyuma abana abakura mu rugo arabajyana. Ndimbati yakomeje avuga ko ngo ubwo yajyanaga abo bana ngo yabyiye abashyira abandi bagabo ngo avuga ko aribo babyaranye n'uyu mukobwa. Ndimbati yanakomeje asobanura uko yaryamanye n'uyu mukobwa, aho yagize ati ndetse nge tumaze gukora ibyo dukora naramwishyuye, ntabwo nigeze nanga kwirengera ko ibyo nakoze byavuyemo abana, kuko ni nanjye wamusabye kudakuramo inda yari yarasamye kuko we yifuzaga kuyikuramo maze nge musezeranya ko nzamufasha. Ndimbati yavuze ko abana uwo mukobwa ngabona umukobwa bwa mbere yamubonye ateza abagabo nk'abandi bakobwa bose bakora ako kazi, ati njye naramubonye ndamwishimira mbariwe mpitamo turangije ibyo dukora ndamwishyura. Ndimbati yavuze ko ibyamubayeho byose byaturutse ko yanze gutanga indonke abo banyamakuru bamwatse. Ndimbati yabajijwe icyo avuga ku bijyanye n'icyo ubushinjacyaha bwamusabiye iminsi 30 y'agateganyo muri gereza Nyarugenge, asaba urukiko ko rwamurekura by'agateganyo rukamutegeka ibyo yazajya akora akabyubahiriza, ariko akava muri kasho akajya gukora akazi ke gasanzwe kamutunze umunsi ku wundi. Maitre Bayisabe Irene wunganira Ndimbati mu mategeko yavuze ko amatariki umukobwa avuga ko yasambanyirijweho nayo arimo ngo gushidikanya kwinshi
kuyu mukobwa ngo kuko amatariki umukobwa avuga atandukanye nayo Ndimbati nawe avuga asaba urukiko ko rwabigenzura nabyo. Maitre Bayisabe Irene yabwira urukiko ko uyu mukobwa uvugwa ko yasambanyijwe adahuza amatariki yavukiyeho n'ababyeyi be. Maitre Bayisabe yavuze ko se umubyara yavuze ko yavutse muri Kamena 2002 umukobwa we akavuga ko yavutse mu Kuboza 2002. Uyu munyamategeko yavuze ko uyu mukobwa ahawe umwanya wo kongera kubazwa bushya yavuga ko yavutse noneho muri 2003 kugira ngo akomeze gufungisha uyu Ndimbati. Maitre Bayisabe Irene yavuze ko nta mpamvu zikomeye zatuma umukiriya we akomeza gufungwa maze asaba ko urukiko rwakwemeza ko arekurwa by'agateganyo akazubahiriza ibyo asabwa n'urukiko byose ariko adafunze kuko byagira ingaruka ku bana be yabyaranye n'uwo mukobwa uvugwa ngo kuko n'ubundi niwe warusanzwe atunze uwo muryango. Maitre Bayisabe Irene yavuze ko uriya mukobwa yashutswe n'abantu kugira ngo afungishe umugabo babyaranye ni nyuma y'imyaka myinshi uyu Ndimbati yari amaze amwitaho. Ni nyuma rero y'impaka zamaze amasaha abiri umucamanza yapfundikiye iburanisha avuga ko icyemezo kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo kizasomwa kuwa 28 Werurwe 2022 ku isaha ya 5 za mu gitondo. Wihoreye Jean Bosco alias Ndimbati ifungwa rye riri mu nkuru zavuzwe cyane mu itangazamakuru by'umwihariko mu ntangiriro za Werurwe 2022 aho umuvugizi w'ubugenzacyaha hano mu gihugu cy'u Rwanda ni Dr. Murangira Bitsiyeri yemereye itangazamakuru ko RIB yafunze Ndimbati akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana utaruzuza imyaka y'ubukure. Ni nyuma y'ifungwa rya Ndimbati humvikanye Ingabire Marie Immaculée umuyobozi w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda avuga ko yamenye ko umukobwa wumvikanye mu itangazamakuru hano mu gihugu cy'u Rwanda avuga ko yasambanyijwe na Ndimbati atujuje imyaka y'ubukure ko hari amakuru we afite yizeye ko uwo mukobwa yari afite imyaka 18 ko kandi ari mukuru. Nyuma y'ibyo Ingabire Immaculée yavuze haje andi makuru avuga ko Ndimbati yarekuwe by'agateganyo ariko RIB ihita iyamaganira kure ivuga ko agifunze ko kandi hari kwegeranywa ibindi bimenyetso kugira ngo dosiye ye ishikirizwe ubushinjacyaha.